ntabwo ndi ugusiga isura imeze gutya ariko. Oya nta kibazo. Waseseka. Please smile. Mbona cyo ndashaka koza useka kuntu kugenda. Uno phone urenzeho nayo gukata. Urenzeho nayo gukata. Iyi amazina. Ukazasize yo umuntu uri busigarireho. So ufite umwanya wagisha kumugena. Okay. Yo twazitaye. Kigali no gusirimuka. Kigali neza kabisa. Niba rero nakubwira gashaka ko umwaka Mishurira nzira Dogo ni umujura. ndavuga wawe nzira y'ibihe winsomesha iki gitabo kidafite iherezo ngwana n'ubuzima everyday I'm fighter ntacyo ndakora ngo ejo hanjye habe heza sometimes hari ibimbaho nibaza impamvu yabyo gusa tantera nzira y'ibihe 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 kugorane nzira y'ibihe kugoye Siza chikinde, siza rakete Tesa kurunduro Dasha kuje Kuzo sanje Pati unare Numa Nunde Dute Zadu simbuka Kukozi Zajera Kunego yande Mishurira nzira y'ibihe nzira y'ibihe ndabibona usa neza rwose kandi imigani yaba atari njyewe n'undi uwo ari we wese ufite umutima ari kubikorera
aya nta kibazo ahubwo nshaka kugutuma harya tupasi tupasi ese ufite akavira kari kubungana uzajya gusaba icumbi harimo iyo myenda wambayera ariko Fanny ufite ibibazo byinshi ubundi uri ribu uri iki ntabwo si kuki umurengera umuhungu kuva pasi ngenda uhindura imyenda sibyo nshaka kugutuma numara kwitegura itumbwira ibihe n'ibigendo bitwaye ntacyo ubishaka wanjye si kundi uriya muhungu umurengera cyane ikibazo ni iki wenda nakosora n'amakosa nakoze muhahise ukangirira neza kuko nasobanukiwe ko hari wowe ugena byose inzira y'ibihe inzira y'ibihe inzira y'ibihe inzira y'ibihe nanjye nsekera mbona agatwenge kawe ubuzima bunyoroke hanyuma pasi ubona ari umukozi wanyu se ntabwo ari umukozi hano tuzabireba nibagiwe kubwira icyo gihe cyari cyose nibagiwe kubwira ngo neza amafoto mbona ndakwinginze neza amafoto ubundi bagira matwike ndakwinginze ese shadi se shadi wibereye aha nibagiwe kubwira ngo urimo amafoto ashobora reka ifoto se yarya sha ahubwo ese byagenze gute we reka kuvuga wongorera vika reka ifoto se afite yanjye nayo sha byihorere njye wundi wanjye yarangishije amayoga reka se ubu se uzi ibintu byakubayeho usanze bakugaramishije aha ngaha bise mu ntebe oya se wahura n'iki iyo bataza kugufata kuguhagarika uzi ngo nturugiye ngo bibagireho inzoga ye ibyo tubireke ese wabonye ukuntu wa mutipe yari yambaye nikaze yari yambaye gute sinzi aho imyenda niba ari sisi wayimuguriye sinzi aho yayikuye abantu basigaye bakundana
nanjye byarancanze by'abana babiri. Katubibara hamwe ntabwo tubitaye dusobana basa nkatwe. Yewe icyo cyose si yaba yisuzuguje se mubuze byose arapfa kundanya n'iriya mbwa. Koko ndi kuvuga ngo uriwe ni kibwa. Si ikibwa ni ikibwebwe. Reka tubyibareshe rwanjye. Babiri tubatwika ntabwo dusa nkabo. Akoze amagambo yabwiye iyo yumva. Nyine no kuyamenya. Arambwira ngo iwacu gusa uri kugendera ku muco w'iwacu. Umaze kumbwira ibyo bigambo. Nyine abo nyine no kubyumva. Ahubwo nza kumubona ari kumuruka. Ngo reka tubyibareshe. Kuko mbona narushye ariko ndi kuruhuka. Mbese bya biti tuzatubiganiraho. Naho ubundi biriya. Reka tugende. Nase wandakariye. Ntabwo nakora kare. Ari muri siporo barambye ngo siporo ziba nziza ku buzima bw'umuntu. Mawuja ntabwo nzongera. Jojo ntabwo nzongera Jojo. Bizagora kubimenyera. Nzabimenyera. Akorangira rero siporo zawe ngiye hano ruguru. Hari n'abandi bafite mu mujyi ushobora kuza biza ariko usigara kureba neza. N'abo bakobwa ntabwo baje. N'ibyo rero hari imodoka iri mu garaje no gufata akamoto. Urano ugira ikibazo uza kuvuga. Ugenda amahoro. Nyagasani abana nawe.
Waramutse? Aramutse. Makuru? Ese neza? Barutse gukora iki ko mabuja? Nje kumureba ngo amafaranga yanjye. Nanize ngo ugarutse konesha umutwe. Ya, tindi sezerano ryanjye rimwe bari hagije. Ibyo twakoze twarabikoze byararangiye. Ya. Ariko ubundi abantu bose urangiye akazi ugafatirana ibibazo byabo ukabasambanya. Hazajya umugore kuringiza musaba. Ese ntitwabikoze. Niba se twarabikoze. Ntabwo byari kugira ngo se mwakazi cyangwa muheshe akazi undi se bari n'umusamba. Ndabona yanashe. Biteze. Ni byiza ni byiza. Amakuru. Amakuru ni neza. Ko waje kutambwiye. Mbaga ndi bugusange hano. Nasanze nkora ahantu. Ndavuga ni kandi nitegereje ngaki. Hako si muwasanga hano utandukishije ko. Kirina nkunda. Ndakwemye majo. Ako se kiri bunyagira iki? Kiri nukuri kwima. Sometimes hari bimbaho nkibaza impamvu yabyo. Ubona nafite n'ubwanwa bwiza. Gusa time tell. Ntegereza igisubizo cy'igihe. Zira ibihe Nukuri ranga ndayigurisha. Nirahe n'inkingi nayo nakunyuze turabijyanira rimwe. Zira ibihe ndebukirwa. Nshaka kwibona heza. Nshaka kwibona mu buzima bwiza. Niyo mpamvu ndwana kandi sincika intege. Kandi ndogo no. Windenganyirizaho navuye. Windenganyirizaho navugiye. Wenda nanjye wansekera nkabona ibyiza nk'abandi. Reba reka muha amafaranga kuri fone. Nta mafaranga afite kashi mu ntoki. Kuko shimba nisize. Gira ntiwashyire amazi se muri dushe. Ushyiremo ashyushye ndumva nkonje. Hajya nijoro yawe ritangaye. Imbere yanjye. Kiriremo nzagira. Wari umeze neza se? Jimbo nkomeye. Ushaka imisozi umwana mwiza. Urana umwana mwiza rero turaza kiri muto. Umwana mwiza ntadahinduka. Ntabwo yahinduka. Ntabwo tugira ukwiswa. Ari nzagerageza gufata neza. Buriya ndakora umukozi wamufashe neza nta kibazo agira. Ndabona yaje. Bakwakiriye se? Yanyakiri. Nyakiri gusanze maze amazi. Kandi ubwo reka njye mu tuntu twanjye rero nta mafaranga yinegereje kuko ngize ngo mbe musubiza ko kiri nanjye reka njye muri dushe karabe nduhuke ejo ni akazi. Sawa. Sawa urakoze cyane. Ndashaka kugera ku nzozi zanjye. Mfatiyeho ntareba inyuma. Nunde udute zadusimbuka. Kuko nzi ko nzagera ku ntego yanjye. Nzira ibihe, nzira ibihe. Nzira ibihe. Nzitete kiri. Siko mbona utishimye. Uriya muhungu utuye hariya hakurya mugufiya umeze ukuntu w'igikara mugufi. Utuye hariya hakurya iriya. Hakurya iriya? Hafi yo kwa Karoli. Ni Majangwe. Si cya Majangwe ubwo uri kuvuga? Umva bijyanye n'uko Majangwe. Yakoze iki? Uriya muhungu yirwa neshongwe. Nje kukubwira ati njye mbabare namubwiye ko ariko buri munsi ko bwije uko bukeye yirwa neshongwe. Ntarebe ndaza kumubwira ntabwo azongera. Ndamwihaniza mbere ko atazongera kukumenyera. Sibyo? Urabikora se cyangwa ni bimwe byabyo? Nibyo ariko.
kora kirasa neza ko umeze nk'umuzo nase iyo nkoni umujinya wanyishe ngirwa nkigenda nawe Shanari ndaza kumukubwira nta kibazo tujyane mu rugo se kurikiza kumusanze ibyo naje kukubwira mbirangije ase ni wari naharaza ugiye garaje mu rugo ndi twanagenda akaganira n'ikibazo nta kibazo bo turi kumwe ndaza kumbwira nagazongera umumbwiriye rwose aba yandembeje nari bimwe wangu kandi nanone wongeye rega nanjye singe icyo kirimo sinakubwiye ko ntacyo nzi bajye gerageza ukimenye n'igiswahili kundebaza Ni karibu mwabuja. Biteze. Ni byiza. Ufite avoka nziza? Avoka ndazifite nziza. Ushaka avoka nk'eshatu cyangwa shamo enye? Ufite n'inyanya? Inyanya ndazifite nazo ni nziza. Okay, shamo inyanya nk'iz'igihumbi. Ndebere n'ikiro cy'ibitunguru. Ako ndebere ibitunguru byiza. Ndabifite byiza. Ndabona nazanye n'indimu. Shamo n'indimu. Imineke myiza. Byose nta kintu afite cyiza. Mbere cyewe nashaka agushemo n'indimu n'umwembe umwe. Ndacyo afite imyembe myiza nakunze ushize. Ya myembe ndayifite ni myiza cyane. Okay, ngaho ngira ngo ni inyanya z'igihumbi, n'ibitunguru ikiro n'umwembe umwe na avoka enye. Ndabona avoka ko zidahiye cyane zitaza gupfa. Ndabishyiramo byiza ntabwo. Nabikora vuba vuba. Yego. Nabisoje babuja. Okay. Shamani ya yanditseho Emmanuel Hakizimana. Okay. Sawa urakoze? Murakoze. Asi. Mabra, ni byiza. Siko mama arangaje hariya ku gipangu bimeze bite? Nibagiwe. Ariko ntabwo nakubije ko nyita mawe. Biyita Jojo. Uzabimenyera bigenze bite? Oya ntabwo nuko nzongera kubyibagirwa. Nzajya mvuga ngo Jojo. Hanyuma hari ikintu wari gukora se cyihutirwa? Ntacyo nari ndimo ndashyira tuno hano. Ntacyo. Nanjye muhure ibintu biri mu modoka. Tuzamubwira ibindi bintu uri bumufashe. Turi mu modoka hanze. Ese ubundi
Mabuja uranshaka se? Yego mabuja. Ya myenda ntuguriye irihe? Mabuja ya myenda nari narayibitse kugira ngo nzajya nyijyana gusenga wenda nko ku cyumweru. Kubera urabona Wongere pasi. Kujya gusenga ushaka kupangira imyenda runaka yego. Ako ntabwo bivuze ko mu rugo mukomana nawe. Twagiye gushaka imyenda ko wari ukeneye. Niba rinete ahantu ziri. Shaka yo kwambara neza umusore wo muri Kigali. Iyi ngofero nawe wese nshaka kujya kuyibona. Agora mwenguza yone mango niba Rudoviko nimba ninde wewe. na n'inzira nzabibajyana. Iyo myenda bibugame n'ugayimyamba. Ntabwo mvuga ushaka guhindura isura yawe n'imibereho. Mba mbishaka. Uzongera ukwambara imyenda. Yego. Buri kwambara iyo myenda umuntu asaba kubonamo kadage. Kandi umuntu umusirimu. Wahita wambona muri ya shusho nk'igihe Kigali. Kandi umaze gusirimuka. Waje nta kugabanyiza rero mu modoka ngo ugende wifungurire. Nozi rero ukifungurira. Namenye kapita handi inyuma umuntu kandi akahagira. Narahamenye rwose. Ngendo tukora mu myenda dukore dushe. Twinjira imyenda. Wabo. Ariko kugira ngo nzoze ziramuka. Mungu. Ndugu. Salama. Vipi ma? Fresh man. Wewe sana. Sawa. Mbonye nagushakaga. Wachachira kicheze. Umubiri wanjye wazamuretse wenyine. Mureka wenyine gute? Uze ko uri kumutesha umutwe Kirimo. Ese n'ibyo ngibyo urimo uravuga mwaye. Mwana cyo koze nasanze Kirimo gukunda. Nari kumukunekera neza neza. Ngo ndebe koko gagukunda nasanze gukunda by'ukuri. Mwana cyo koze waratombe. Ahubwo nashaka kukubwira icyanza. Ndakizi. Ndakizi. Amaguru yawe se. Uko mwana wagiye ureka guki. Ngiye nyine nari mufite diro ya danje tu. Kandi udiri irarya. Niwe naraguteye korana hari buherere. Ngaho mbwira. Twamara kuyiba tukayotsa. Arangiza ugahamagara Kirimo ukambwira ko twayimuguriye. Cyakora cyutangiye kumenya ubwenge. Ubundi se mbere hose. Narwamagara ngo none tujya kwiba boro ukavuga ati ngo reka ngo kigese nakwiba ngo batazambura amaguru. Nabibonye. Wewe ngibyo nibyo mba nshaka rero. Ibyo nibyo mba nshaka izo diro no. Turayokereza hirya. Ahubwo reka mwere. Nuko ugiye kumbwira ahantu uri. Tugenda tuyifata umbwira tuyokereza, noneho Kirimo amamagare. Dusanga tuyihekenye tubwire ko ariyo twagiye kugura ari twatumutungure. Aha tugende makwere. Hano tuyibe. Tugende makwere twatubwira rero. Kirimo namubwiye ko nazongera kwiba. Namakaniye ko nazongera kwiba. Mbabari nagira ikintu kimwe kizamo ngamenye ko ariyo twibye. Kandi nyine turi bumubwire ko twayimuguriye. Ni badufate. Oya ntabwo badufate. Sako twagiye gucumbira neza. Ndi wanyereka. Ese wabuze iki kugira ngo use neza bityo? Ntacyo ntabwo mabuja ndagusezeranya ntabwo nzongera kwambara biriya none. Yego. Okay. Siko nanjye noneho mise n'umunyamujyi wuzuye noneho. N'imivugire umurimo. Bayo mukaba. Umuntu
wakoze cyose hano reka nabyumva nyine wa muhungu umutoranye rero nkuko nakubwiye nakuboneye akazi nyamabuja havise wamboneye akazi nakuboneye akazi kandi keza gusa shaka ntuzasebye oya mbese nagusebye koko mwagutenguha kuba seriye ukagakora neza ukambesha ishema byaba na ngombwa bakakuzamura mu ntera ni akazi kameze gute rero ejo kwanza uze kugira utegure imyenda yawe ushaka imyenda myiza isirimutse muri ya yindi ejo tuzagenda guhura na bose nta kibazo rwose nzaguhuza nawe mumenyane undi aza gusobanurira ibindi byose akumabuje ubu koko njye rero ibintu nta nubwo mba ndi no kubyumvira ubu sinzagukorera iki ibyo nsengera gusa mva nzayakubita hasi pe ni ukuri kw'Imana urakoze kuko ntabwo ushobora kubona umuntu ushobora gukorera ibintu nk'ibi ngibi icyangombwa ni ugufashanya njye nta kindi kintu nifuza kwankorera uretse kumpesha agaciro ni ukuri ndagaguhejeje mu mutima wanjye nibyo mfite byose Imana mu ijuru ibirere bizakumera umugisha utagabanyije amen akumabuje ubu ariko mbega ngo nagira umugisha yezabadakota ubu mbese mbona n'akazi koko ariko ndabona pasi kuko tugenda mu gitondo ushaka tuze kugenda umusigeyo muvugana wamaze kumenyera Kigali ayimenyereye ejo uzafata akamoto mu gutaha ko nshaka usigeyo ngiye mpita nkomeza mu kazi tuzabifata moto uwa mu gutaha uzafata moto mwabuje ni ukuri kw'Imana urakoze nzagusigayo nzahita nkomeza mu kazi se abakobwa bariye ko numva ntabwo ari kuvuga reka ba bakobwa ntumbaze ibyabo uri kugenda gahoro wagira ngo naguze gahunda ituze ese nko kwihema kwihera kugenda imbere ndaba mutunze kugira vuba nyine bazana nkuko batusanga yisakurisha yifate buradi mwana ifate n'umuntu ariko ukuntu ndi gusa nk'umukobwa shashira urasa neza noneho na makeup mbere neza iri kubaye kunyicira ka video ikibazo ni ukuza kuyipostinga wangeze gutya ukuntu ndi gusa nka katoya sha turi beza mana Yes, Pedro. Sawa. Ano saduwaze. Ya, ahubwo ndatunguye muba hano se muba muri iyi nzu. Ni sister wanjye. Wazanye ibyo bintu kubwira uri bujyane tukaza kumeza hano. kazuzana cyane Ukomeze. Sister wanjye. Mbase. Turebagira he? Ni ahangaha Ahangaha. tubibagira ahangaha niho batatu hano n'umuntu Hano dufata. hano n'ubushishe kuhagera Nahise nizirika. baba bayibanje kuva kera nari narayitegereje karima akaguru n'akanjye ngira ubukagera Nanjye akandi kiri na sarajya. harya umwijima ko kunyera rya n'agasenda mu Akora nziza wana. yicuruza Icyuma se ko ntacyo. aha mba ntacyitwaje
Gakire. Umva noneho ukuntu ibintu bigiye kugenda. Sibyo? Baburetse se mbanza mubwire. Ugiye gusigara uyibaga. Ngiye kujya gushaka ikibiriti n'udukwi twumye ku buryo nzaduhita tugera kwa cyangwa nyine umaze kuyiga. Amaboko yapfure neza no kunuturiza kuri korowate ntagera akantu gasigara. Sawa sawa. Kandi ndaje mwana. Uriya Samuel ati ese uri sister umubaza iki sisa uriya ntabiyenze muveho impamvu ndi kukubwira ngibi nuko dusanzwe tuziranye hari ukuntu amfata uko nanjye mufata n'umukiriya wanjye guhera kera so niba nsanze hano mu rugo rw'iwe aha gutya gusa buriya samfashe n'izindi ngegera zose bakunda bo mu buhungu baba bwagiye gusura abakobwa biri aho ngaho gusa sumva bigize intambara njye hano ibyo biba bimbere ugiye utese ndashaka kuzagaruka hano nibura ukamperezanta akamenya ubundi we kugira ngo nibura azajya asanga hano ame respect kuko kuriya ashira akansubiza agatasohoka kuri yanjye birambangamiye si bigaragaza ko hari ukuntu amfashe tutari kwiza ese ubundi kavuga ninjye wakuze cyangwa sisa wanjye naragukunze nibyo pe none kure cyo kwibanda kuri sisa wanjye cyane ariko niba ngukunda bene abavandimwe bagomba kunyubaha bakumfata nk'umuntu ni wani ushaka ntazo zindi ariko nagucina none ushaka kugenda urakara wagenda niba ushaka kugenda ntazo niba ari byo wakunze cyane iwe na sisa agenda okay kuri cyo turakara ariko nuko cyo ko nibazaho cyane uriya ni iki twicaye yishira video ntacyo genda tugenda kwerekeza ntabwo ndi ugusiga isura imeze gutya uya ntazo baseseka smile Mwana chote. Ndashaka koza useka ngo kugenda. Tugenda choza bibereke. Ntabwo nava hano kimeze gutyo. Sikugira ngo kujya yashaka kumuseka. Sikugira ngo kundi yose tsanya. Shashira ni kwa story culture. Kazi. Hapo hizo kuna ukunda wala right. Yeah, please. Sezeranya ko musiga hano rutari usigara ubabaye wirakaje gutyo umeze ntabwo ukunda. Kuja na kunyana kashiri ngo tugenda. Batagufashe sha uko wagira umugati uzi ko nazagufata niba ko waruyibye acha kitambo azumuhamba bari umuntu Wewe tujuju asiza wanyibe umugati none azumani mamba bariye ko kumwamba ko tuzagufata amba bari ntabwo twakuba bari mamba bariye ko kumwamba uri banaso ntabwo twakuba bari warujya kwimaze nyina wari kuyiba ngo uyimaze ikintu utavugisha ukuri warujya kuyiba ngo uyimaze ntabwo nayibye warujya kuyiba ngo uyimaze tubwize ukuri turakubabarira nyine baburetse banza tubwire ukuri turakubabarira warujya kuyimaze ntabwo nose twigeze tuyiba nyine banza umbwire warujya kuyimaze iki mbwira ngo ubwire ntabwo nayibye duhita tumubabarira baburetse gato warujya kuyimaze iki jya mbwira turata tukubabarira tugiye kuyotsa ngo tuyisangire ngahakera yirye akera yirye byose yirye ako tuye kwa mudugudu kujyane ku buyobozi yifate twayibanye wabyanga mishurira nzira y'ibihe mishukira ndandatahura mu mwijima ndandatanjyana habona ndandatangeza hakwiriye ndandatangeza heza ndavuga wowe nzira y'ibihe winsomeze ikigitabo kidafite iherezo ndwana n'ubuzima Pede neza kumayinite amagara wageze kuki uvuze Pede ni sosha ngiye nitwa Bikira uburyo Pede uri kumbwira waranyumye ndakuri
Waciranye nande se? Nakubwiye ngo nitwa Bikiranye. Sorry. Nabonaga ufite ibyo bintu bimeze nk'iby'abadamu mu mutwe. Mpita mbona bite. Okay, sorry. Bicira niza kumanite rero banyuze biciri. Mpita mujyana arakwakije. Tuze kunywa agacupa. Agiye kunyuza biciri. Wakivenge. Kazi mashaha. Niza kumanite babagara. Ne kabisa. Imba harimo agacupa. Karimo. Byakemutse. Wakameza kabisa. Urwego rumeze neza. Wakora akazi. Umva barugire kuba bayakorereje sinyangorana. Ibicupa nka bitatu gusa. Cyamubimba. Cyamubimba cyatubase. Tubase. Kamwe kabiri bitanu. Bakita agace. Kabiri bitanu. Cyari. Naza byaro. Tinwera ibintu byatubase. Allo? Yego twaducire nyine tunjire kuri no telefone. Allo? Uramwumva neza. Allo? Yashira kuno phone urenzo nayo gukata. Urenzo nayo gukata. Amazina. Wagisambu yo, bara. Telefone yo, mana. Mana we telefone yanjye. Kira ubaye iki? Telefone barayijyanye. Ubwo si ndogo itwaye. Nje ntago byandogo mbizi. Nje n'urusore mbonye Aciye he? Aciye hano. Uretse njye kumushaka. Umubona basi. Irene Mbona suri kukarwaye. Inzoka. Sare bidasanzwe wariye arusanzwe utagira. Ibiki wariye saa sita? Ese wabaye wagize ikihe kibazo? Kumva bikwishe kwa muganga se? Harimo n'urukoroka? Nta kibazo ubwo yumva bikubangamira mbwira tujye kwa muganga tujye kwisuzumisha urebe sibyo? Mishurira nzira y'ibihe mishukira. Fingiza amahirwe ndakubonye. Maze iminsi nguhamagara waranze kunyitaba. Byagenze bite? Ibyo ni byo biwanyakiriza ntunasuhuje maze iminsi nkuhamagara gusuhuza se kugusuhuza haza hiki. Ndagira ngo nkubaze. Iriya pase wampaye ejo bundi. Ura mukobwa musanzwe muziranye cyangwa uragiye urararuza ibyonye byose uranza. Iyi ni uramuzi. Bisobanuye ngo yanjye ngiye kongera nyabone ngiye kuyasubirana. Ko nta muntu ujya utabange ngo agende gutyo uko yiboneye. Pase naguhaye mwari mwumvikanye amafaranga bro. Ikibazo nagara amafaranga kumvikanye. Ikibazo nuko yagiye agafata nataraye akayatwara. Nicyo cyabaye ikibazo. Sobanurira nyine neza none uko ndabyibwiye. Okay, umukobwa wampaye amadolari 50. Urumva? Nagiye muri dushe ngiye gukaraba nje sanga umukobwa ahubwo nagize amahirwe ntabwo yatwaye laptop y'abandi yari imwe imishinga y'abandi nari kubigenza gute none. Uravugisha ukuri? Ese ndimo ndakubeshya ngo yansubize wogira amafaranga. Denda yagira attention. Ntabwo ibyo ari byo turi. Ayanjye ndabona. Nise kuri kuzana ibyo turimo uva nkubwire. Yeya gutwaye byagenze bite? Wari wamwishyuye se basi? Naramwishyuye amafaranga nagiye kumujyana already namaze kumwishyura. Sibyo? Yanzinyeho nakavuye agira ngo hari ndi babantu basanze ngiye mpita mwiyemera mu kubita kasha tutaranagiye. Sibyo? Turadusoje ngiye koga ngarutse mu cyumba cyanjye nsanga umukobwa ntawe hari yamaze kugenda. Amafaranga yarari muri Tiruwane nsanga ntayarimo. Nese ubwo yari twaye amafaranga. Bareke ngende bugufashe nk'ifite yawe. Amafaranga yawe bindekere ngiye kubijyamo amafaranga yawe ugomba kuyabona. Sibyo? Ariko nyine utabigize ibintu bya danger. Ndagufashe wagisambo utanzamura kamere nkagutuka mu gifaransa ngaho nukazi we kiato wowe maragi wowe
Mbuzi, wowe. Ng'ombe, wowe. Kuku, wowe. Kiato, wowe. Barabasi, wowe. Mercedes Benz, wowe. Voromotel, wowe. Moto, wowe. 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 Iki kigoryi. Uryemye sha. Naryo ni menshi. Karibu Jojo. Karibu. Ese Isa. Seneza. si twatinze se Sha. Isa masase muri minsi pasigaye. So, nigeze kunzanira kwa alimentation. none twatinze Kigali ni ugusirimuka Kigali ni neza kabisa. niba rero nakubwira nashaka ko umwaka akazi muri wambwiye kandi umwana mwiza ibindi murabiganira nawe nakirira mu kazi reka ngende ubwo turaza kuvugana ibindi bisigaye kuri fone nawe araza kumbwira uko byagenze ku mugoroba turahurira mu rugo nimugoroba sibyo umva koko ubwo turasubira rero Sawa shema koze yego nawe mama. Ndakumena kibazo shema. Yitwa Pasi. Sanzu saru kumenyereye akazi. Nari ahantu nari natangiye gukora muri no minsi naramenyereye. Yego. Koraga ibijyanye n'iki? Nundi nafashaga uriya muntu wabonye naramufashaga. Ariko ndumva haciyemo nk'ibyumweru nka 2 ntangiye gukora bya nyabyo. Samye gutanga customer care. Ka? Samye gutanga customer care. Nzagatanga nta kibazo. Cyane ntabwo amenye ibyo ari byo. Esa nikabina. Ariko ibyo byose nzabikora kuko ndashaka akazi. Ni ahantu ushaka kugushira. Urumva afite alimentation nkoreramo. Alimentation. Ndi mwigeze kuza kuhahira mu kazi. Ndahingutse yego. Noneho rero hari akandi gashami ushaka gushyiraho k'imiceri, amakawunga n'ibindi byose bijyanye nabyo. Rero nanze kubivanga kugira ngo utakurura akavuyo. Nundi ashaka kuba ariho gushyira ukajya ukoreramo ariko uzajya wakira amafaranga. Nakuzi nawe kumbwira ngo ntabigize ibintu bya danje ubu ngubu nuko ubona ndimo ndakubwira neza kereka ari we duhuye nibwo wabona ko nabigize ibya danje byanjye nta muntu ujya utwanjye ngo agende gutyo akaba ari agasuzugura ko ngako njye nakubwiye ko nkufasha wandindire ko amafaranga yawe ugomba kuyabona icyo ngiye kukubwira rero fasha nawe wifasha kubera yuko niba ari n'inshuti yawe ndamutse mufashe mbere yo kumunzanira ndamutse mufashe Fifi ndabibona ko amafaranga aba yambuye gabanya amafaranga yawe ndabikugira muri ayabona wowe mu bindekire ngenda muzi ugomba kuyabona amafaranga yanjye ndayabona ngira ubisubiremo ko ndi uyabona amafaranga yawe ugomba kuyabona icyo ngiye kukubwira sibyo agira amahirwe umunzanire anzanira amafaranga yanjye ntarahinduka ku isura yanjye nari nakubwiye ko ibintu bigenda pase nabishaka uretse gato kubera ko nanjye isura yanjye ihindutse nanjye ubwanjye ndiyanga ubwo rero meke ishobora kumunzanira azazanye $1 ritanavunjishije kubera ko nanayazana yavunjishije sinyemera azanye $1 rikiri rishya kubera ko niyashaje agaciro kaba kahindutse Fifi nta mafaranga ndi buguhemo kuko deal yawe twarayirangizanyije amafaranga yawe naraguhaye nawe naramwishyuye icyo ugomba kunzanira n'umujura wanyibye ugira amahirwe yo kumuzana simutere ngomba kumuzana umujinya ndawuzi ndakuzana amafaranga yawe ndayamwaka sibyo ugomba kuruma ntabwo ndi buyaguhereze Fifi banza ukora akazi urimo uranyishyuza n'ikintu kitabaye ndayazana nayakuye ko yanjye nibirenga saa 12 utaramuzana genda mwihigira kandi sindi bumwe ndagenda bikora ariko ndaza nakuye mayanjye sibyo Fifi abo murambona narakaye uretse noneho
Ayo mafaranga natayazana uyu munsi saa 12 nibwo uri bubone isura yanjye ya nyayo. Ati Mana wewe harahiye harakurumanye harakukomeye ibibake n'isura nshyashya yasohotse harahiye we nuri ibi televiziyo byaharaneho umva Jojo fata akavido ikoresha rensha n'ibibake n'isura akufanya ujya uba muzima cyane ugize neza kandi Jojo Imana irema kwinshi pe naho ubundi yaragufashe gutandukanya n'uriya muntu wawe naho ubundi byaramaze n'umuriro abana ndeba ukuntu abanzimirijeho televiziyo rero turaza kuyatsa ahubwo nyibwirira genza gute kuri mama se hariya nagusize wansize kuri mama rero nabonye ari umuntu mwiza iyo disuri kiratuje nabonye neza wagira ngo ni umurokore naho ku bijyanye n'akazi yambwiye yuko ngo bafite ahantu ngo ashaka nyine bafite ahantu hamwe twajyanye yego bagiye gukora kandi kantu gatoya ku ruhande bazanshyiramo ngo name n'umuntu uzajya umfasha ngo ni ibintu by'amafarini n'ibiki byose baza bakarangura n'amavuta ngo nyine nanjye nkajya mbihabwa abakiriya ngo noneho bakampemba amafaranga menshi. Ntabwo mwavuganye? Oya, ntabwo twanzuye ku mushahara gusa ngiye ko azajyamo miliyoni nkajya kuyiranguza. Ese aho ushaka kuranguza cyangwa ushaka yaho bwite uzajya ukorera ako ntacyo muzabivuganira uriya mubyeyi ntabwo ajya kubona kandi nawe nzi ko umwana mwiza utazakora uzansebye ntabwo nagusebye ntabwo wenda ukora akazi neza dore abantu benshi baza gushaka ubuzima i Kigali ugasanga ahise yibagirwa icyamuzanye akiba nawe yabimbwiye babarire kabisa nawe abikubwiye ngo rega inama twamenyera abatekamutwe ugasanga uyu munsi nawe nagura umwana mwiza ejo ukabona duhindutse urumva rero aravuga ati Jojo umuntu yanzaniye koko n'ubu yamukwiye niwe nawe nsebeje byiza reka ntabwo nabikora cyangwa se birekera kaburirwa irengera ngaho rero genda bitunganye niba ukora dushe niba ukora igisimba nareba ko ari ibyo kurya umucanire icyayi televiziyo nanjye reka namenye kugica rero ushaka ko nabyiborera kereka nimba ushaka reka ngicane nongere ngizimye kugira ngo ndebe ko nabimenye papa si wazambabarira ugasirimuka ngo urabona utazi ufitemo bya bintu by'umunyacyaro nsa neza n'abashuti banjye nikajya kureba uko bimeze nta nubwo ntabwo kinakira urakoze dore yacu buri utegereje hahita hajyamo filime papa si wazambabarira ari nakubuze neza neza nanjye kugura muzehe agatabi muzehe burya ufite muzehe papa isto ntago ndatabuka urakamuzaniye se ndakazana umeze neza se wowe se umeze neza wowe nanjye gukura nakwiza ahantu hose wowe kwa komanzi se nyine ukamburana intege kuko n'ikintu uriya mu mabuja wa mbere yankundiye ntabwo ngira imico mibi
urumva tuzakorana neza nta birenze nzagenda nkwigisha. ntacyo bitwaye byose. Tesa urakoze cyane buriya tuzavugana ejo akazi gatangira saa moya tugataha saa 3 saa 4. Saa tatu za nijoro. Yego cyangwa saa 4. Nzajya biterwa n'abakiriya bajemo. Gusa umva wasiga umukiriya ngo urataye. Nta kibazo turi kumwe. Ubwo tuzatangira uzambwira ndasubira mu rugo. Se kutambye amafaranga nzajya ngo nagize ngo mubaye nka miliyoni yo nako ndayifata. Yabaye ari yuma wenda. Miliyoni surayizi. Oya niyo mpamvu nyine ari nyipatse. Yabaye ari yuma cyangwa ukama nyine ibifundiko nyine. Ibifundiko. Nzabibujye kuyaranguza. Njye kuyaranguza. Sheri warambiwe. No, ntabwo barambiwe. Turakonje neza ari kwihangana. Turakonje. Nibagiwe peni. Basi yarashije. Kumenyo. Oya, bakandi. Ntabwo birangiza bashaka kufunguza amenyo ahubwo uri kuzajya ubasha kunsoma. Cyangwa wajya neza. Basi namufungire ntabwo. Sima yebire muri salata. Amafaranga ntugire ikibazo. Don't worry. Oya wiba ukuza muri ngenda abona gusoma. Oya buretse. Zangiye aho ndi ufunguye. Nzakundana na manyoga. Ngende umusore bavamo nta kibazo. Shagira ibikati. Abushere, ndumva nishimye kandi mbere kurira abusaka gato. Kandi wasezeranye gushize kuvugana wasezeranye kugomba kugira akarati kumwe. Nisi sheri ari kibazo. Ibibazo munakwi akubesha amafaranga kujya muri salo ukayabura. N'umusatsi wanjye waracicca buri. Bibirega gusa neza kwawe nanjye nishima ryawe. Sibyo. Ntabwo nabirenga ibyo ngibi. Amafaranga yo ndayakohereza kuri telefone ndahirenza nawe ukata. Ingo. Mama. Ni wewe wanjye. Nyine kuba wasa neza nanjye mva kuba ari ukumusha icyubahiro kuko nabona ngo perezida abantu mvuge ngo nishiri wanjye usa nabi shashu ndabyumva asukuri kubikinza shiri aya mafaranga ntareba kuko niba turi kumbwira aribyo amafaranga yo ndabona ikibazo mu kanya ni akanyenyeri sibyo ni akanyenyeri shashu ni amafaranga ubundi rero shibanye umukobwa aba mwiza kubera amafaranga kandi umukobwa iyo umuhungu amuha amafaranga amwitaho bituma amukunda cyane iyo rero uyafite imana agata amukunda sha Muje neza ariko uyu munsi urasigisha iki Misesi inzara zashaje washyira busindivini ako ntabwo bazikora kubera kereka mu biti rimwe kubera gukoresha umunsi baza gukoresha kwirisa ngurya sone nigeze ngira kuri gusa neza ngo shani specialist ni kugira murayimbwiye sore ko natinze bisashura amazi uyu munsi rero ndashaka umuntu nkanya nawe ukasansize y'umuntu uri busigarireho so ufite umwanya wagisha kumwe nawe wanjye iteka ryose nzakwanga niyo urupfu rwaza rukambwira ngo mwana ntabwo nabikeneye usumba baratutse ntabwo bazi ngo ntabwo bazagutira ku murwanya nawe Imana igihe uri guha amafaranga sheri ukomeza umwita sheri shatse kuzimera reka nabo kunda kandi urabizi ako sheri reka tukajya mu cyumba twabonye hasi nimba sheri njye mbikunda kuri musa ndebe ntacyo bitwaye ibizi sister wanjye ishaka gusanga
nyine tumeze uko turi kwicara mu cyumba nubwo nta kintu aba bihiye ariko nanone mukuru wanjye nabyumva ariko si Please. Ese kucyasha nanjye babwire impamvu bashaka ko tuguma. Njyewe nyine nkunda muri salo nkunda mu ntebe ya mu ntebe biba bisawa cyane. Isoto zari ibiki bitagiye mu cyumba kwiga televiziyo mu cyumba ngiye mpitamo icyayi. Hamwe nyine mu cyumba bagiye gukorera ibiganiro utakorera muri salo ariko njyewe hose ndabihakorera azonga turi kumwe n'umuntu nkunda. Okay. Ngabasize mu cyumba. Hakushiri. Kumana ako kucyuka umuterure. Hakushiri ibaze. Ariko uramuhaye ukara. Bivuze ko hagize hari mutabaza undi mukobwa akazaza nkorerezo kibazo ko byatuma aho mura baba jamo. Ndabona zimurira umugabo. Ewe shashi man ibaze. Nugi ikintu cyo kukugura nta n'ubwenge. Mura ntabwo uzamurashira inka. No kujya mu cyumba bitanumva nshatse ko tujya mu cyumba ko ingo nese shiri meze ndaho ndashima Imana ni cyane nka cyakubwira ngiye none sinjya bikubwiye mbere se ko nari nkukumbuye tamakuru ameze atese urumva se mfite amafaranga yo kuyumva mfite amatsiko neza aranyishe cyazo nuko ndimbe kubwira utari bwiyakira inkuru se mbi ni nziza ariko ushobora kutiyakira kubera ari nziza iranshimisha no se urumva mfite inkuru nziza yabura kunshimisha Kigali Kigali reka wapi sinarawe kubwiye ko ngiye none ndumva binshimishije ntabwo wabyumva ntabwo wajya i Kigali gusa urumva n'ujya i Kigali ukansiga ngaha ndasigarana nande oyawe ntabwo wajya i Kigali ngo bikunde reka tuzajya tuvugana kuri telefone cyakugira niyo abantu b'i Kigali ntabagome batazakuntwara ni babi cyane ahubwo wowe ibihite kumbaza ngo ninde wamamagaye ngo i Kigali mbaza ngo ninde wamamagaye ngo i Kigali uyu waguhamagaye wese ntabwo byavamo ntabwo wagenda kubuze birarangiye burya nta kibazo kuko ngiye kureba data wacu afite umukobwa yamamagaye ngo azanshakira akazi i Kigali tuzajya tuvugana kuri telefone azangura telefone ntabwo tuzaburana shashura kuburyo mukunda oya okay no mbwire ndiko ndiyumviye ngo urankunda nyine ndumva aho bisubiramo buri mwanya buri segonda uzi ko niyo ndyamye njya kumva ngo njye no kumbwira ko rimwe shashura Mama, nunda cyane. Funga kwibwirira mu cyumba. Ari bishe none. Subish muri kugira. Sorry. Sindi abarinde. Cyane mukuru wanjye.